Rwarutabu mwakiriye gute igenda rya rwatubyaye ntabwo twabyakiye neza byaratubabaje kandi yari umukinnyi dukunze kandi naho yagiye buriya natwe umuntu wagiye uri mu kibuga yaje gushaka ibirayi by'abana cyangwa bya family twe kwite ntabwo byatubabaje cyane ko turishimye naho yagiye kuko ateye intambwe imbere ahagiye kuko niwe bana ari hano kugira birahenze cyane ntabwo twabyakiriye neza urumva heje ubundi ransinze ya pere insinze ba pere yatsinze ntabwo bari kudutsinda yabahari kabonye ko habaye imicyo namwe mwarabibonye mwasaba iki buyobozi nyuma y'igenda rya rwarutabu n'abakinnyi benshi twege nkatwe abafana twe tubabara kandi n'abayobozi bacu tubabishimiye kuko nabo ibyo bakora bagira ngo abana bagende batere imbere ubwo nkatwe abafana ko tubabara bagiye basinyisha kontara za kotera zabo bazimenye pana kuvuga ngo umwenge bamutije ngo ibi n'ibi n'ingwa kinamo bari natwe bitubabaza abakinnyi bajye babakotera bagende baduha amafaranga agaragara buriya rega nubwo batubye bavuze ngo nari abaduhaye buriya baturemeshe nuko babanza kubitubwira n'abayobozi batabizi buriya nka bamaneje nibo bari amafamishi kutusha ugasanga natwe bafana tubigenemo n'ikipe yacu bigendeyemo icyiza dushaka twasaba ubuyobozi nibatuzane basundi umusimbura tubone uko twabona intsinzi Rayon Sports igaragara igenda ry'abakinnyi benshi muri sezo hagati habanje tureke abagiye ba Chabalala n'abandi kuva umwaka wa shampiyona watangira agiye rwatubyaye Caleb Yannick n'abandi benshi murabona ntangaruka zibateye muri shampiyona muzara mubona shampiyona muzayirangiza neza singari ninga ko wese no zibona yibona ku stade hanga natwe babitubabaje nk'abafana natwe ntabwo dushaka ko bizongera kandi n'abayobozi aho bari abayobozi babari ntabwo bicaye ubonabo bagomba gufata ingamba ubona wa mugani turarenganya umukoce urakira umukino umwe akagenda abakinnyi batatu twakira umukino akagenda abakinnyi bangahe ibintu byose kandi natwe babitubabaje n'isi nubona abafana barahanga bajya muri bandi bajya kureba match ya Pena Kiyovu icyo dushaka nuko nawe urabireba ukuntu hano kuri stade bimeze ni mu myitozo ko mu bizi hazaga haza abantu benshi baje kubara abakinnyi bacu baragiye ntibakoresha uburyo bashoboye bwose badushakiye abandi bakinnyi bongera bashimisha abafana nabo dufite barahagije ahubwo twebwe turashaka umuzungu arubaka ikipe akubaka ikipe ngo umwe yagiye ngo yagiye Rayon Sports ishaka ibikombe ntabwo yaje gucuruza ntabwo tumeze nka Arsenal nta mwana usuka aravoma ikindi narenzaho ni iki turashaka kuzagira ngo ejo bundi tuzahora na Etenseri tuzatsinde kandi turashaka kugira ngo igikombe tugitware kandi APR nubwo ifite abakinnyi kandi turusha ubushobozi murakoze